wagize neza cyane kuri wese mo kujya ukurikira inkuru za Shadutu 50 TV umunsi ku munsi. Reka nizere ko mumeze neza cyane, muri buze kuza kunyihanganira. Ndumva ijwi ritameze neza cyane, ndumva ryasaraye, ariko ndaza kuza kuba nagerageza. Ubuse ntabwo nabapfushiriza, jamais de tout la vie, niko bavuga mu gifaransa. Reka nkwereze ikaze kuri wakomeje gukurikira cyangwa se kuri wowe ukomeza kutwereka ko uri kumwe natwe gatanu kuri gatanu, kandi reka nizere ko Uwiteka akomeje kuza kuba yabatiza amagara mazima. Muzaniye inkuru ibintu byinshi, ese ubu ndabiheraye mwokagira Imana mwe. Ni ibintu byinshi biri kuvugwa kuri blues melody, mwakunze muri benshi. Ibintu byinshi biri kuvugwa kuri blues melody. Reka mbere yuko nkubwira ngo bimeze gute, mbanze nkurarikire, ubanze ukande subscribe, like, share, comment, kugira ngo nitujya dushyiraho inkuru ujye uba mu ba mbere bagenda bazikurikira umunsi ku munsi. Kiba nitwa Shadu, iyi ni Shadu 250 TV, ugenda ukurikira gatanu kuri gatanu ku ma updates menshi ngenda nkuha umunsi ku munsi, cyane cyane mubwire ko twibanda ku myidagaduro. Iyi nkuru se harya ubwo ndayihera hera. Nk'abantu mwe ibintu noneho ahantu ndi buze kuza kubihera ntabwo mpazi kabisa. Blues melody, reka mbanze mera kuri iyi kesi y'imodoka, kuri iyi kesi y'imodoka, nyuma nkubwire ngo inkuru navuga ko ari mbi kuri blues melody. Kuri ubu ngubu itugezeho iriho iravugwa kuri ubu ngubu bimeze gute, dore ko atorohewe namba. Murabyibuka cyane mu minsi yashize yagize gutya, rwose abasinya ka miliyadi, abantu bajya baravuga bati uyu musaza ibi bintu ni fake kabisa. Abantu bati Bruce, kubera icyo uriho uratwika. Ndagerageza kwihutisha kugira ngo ngere ku ngingo nyamukuru ukuntu bimeze. Abantu baza kumwe baravuga bati Bruce Melody, kuko kucyo uriho uratwika ukabyara we, ni ukubera iki wagabanya ibi bintu abafana batazagushyira batazagenda bakavuga bati Bruce Melody turamwanga bitewe n'ibintu agenda akora. Amaze iminsi ibi bintu abigarukaho akavuga bati se banavuze ko nasinye miliyari, itangazamakuru rikaza abantu ntibabyemere ko aka miliyari nagasinyiye, atabantu rwose ntabwo bemere. Hanyuma murabyibuka cyane, ni ibintu byateye n'ubundi saga abantu benshi bakavuga bati Blues Melody ni ugutwika Blues Melody. Noneho haza kuzamo kesi y'imodoka Blabas igura miliyoni magana arindwi z'amafaranga y'u Rwanda, ni magana arindwi ariko ngo hari n'iza sekisa magana ane gutyo. Hanyuma haza kuziramo icyo kintu cyo kuvuga ngo ko agenda mu modoka ishaje nagure imodoka ihenze. Hanyuma abanyamakuru bakibona ngo icyo kintu bahise bandika bati Bruce Melody agiye gutumiza imodoka. Abati Bruce Melody agiye gutumiza imodoka ya miliyoni magana arindwi. Benshi basesenguraga iki kintu baravuga bati kuma Bruce Melody agiye kugura Blabas imodoka ya miliyoni magana atanu, byashoboka ko ari ukugira ngo yemeze? Bari abantu bavuze ngo kuba yarasinye miliyari ntabwo ari byo, ni ugutwika. Benshi bakavuga bati nicyo kintu agiye kubikorera Blues Melody, agiye kuba yakora iki kintu. Ibintu biravugwa mu bitangazamakuru, abahanzi baravuga Blabas nyine bacika urwondogoro baravuga, binyamakuru birandika Blues Melody atangaza abaye cyane. Ndavuga ati mu bantu bose banditse nta n'umuntu wigeze ampamagara ngo ambaza ayo makuru niba ari yo. Ati ni abanyamakuru bagiyeho barandika ngo Blabas nta gitekerezo mfite cyo kugura iyo modoka, iyo modoka sindanayigendamo, sinanyizi. Kahibaza hati ugasanga abantu bagiyeho bati Blues Melody Blabas bati si umusa kugenda mu modoka ishaje.
Benzi. Urumva nyine ni iki kintu cyagiyeho Bruce Melody baza kuza kuba bamuhimbira icyo gihuha ko agiye kugura iyo modoka. Aravuga ati ibyo bintu nta nubwo nambizi sinigeze mvivugaho, nta n'umunyamakuru bigeze ambaza, urumva ko ari ibintu nyine byo mu magambo gusa. Mujya abantu benshi bari bakitegereje, benshi bavuga bati munyakazi ni umwiyemezi, munyakazi ni ibiki, munyakazi. Bara abantu batangiye kuvuga bati ko none se ko ejo mundi twabonye mu kiganiro avuga ko yikasa urutoki, yikomerekeje ku rutoki, ese Shadow nibyo agiye kutubwira? Hoya naga aribyo, reka dukomeze tuzamuke. Hanyuma ibyo by'imodoka bigize gutya biba birarangiye. Bruce Melody kuri ubu ngubu yibasiriwe bikomeye cyane bitewe murabizi media soye indirimbo My Vow, barangije abantu bajya bitewe n'ukuntu indirimbo iri kuzamuka, bati media yikorereje za Amerika Evan ku cyicaro cya YouTube arangije araboostinga azamura views arazigura. Hanyuma bati rwose umusaza yikojeje iraguru tuvi yuze, ugasanga umuntu arakurikirwa cyane, bati naba followers yaguze. Ibi bintu nibyo biri kuba kuri Bruce Melody kuri ubu ngubu. Bruce Melody nibyo bintu kuri ubu ngubu. Bruce Melody ibyo bintu nibyo biri kumubaho kuri ubu ngubu tuvugana. Nabantu ubu naherutse afite ibihumbi 500 kuri Instagram yiwe, akurikirwa n'ibihumbi 500 minsi yashize. Hanyuma abantu bagiye kureba babona ageze mu bihumbi 700. Ibaze ibihumbi 500, abantu bagiye kureba babona ageze mu bihumbi 700, baravuga bati ni kwa gufekinga. Bati nyine ni kwa gufekinga, n'ubundi kwa kugura ama views, ni kwa gutwika kwe, ni kwa kuvuga ngo yasinyiye ngo 150,000, kwa kuvuga ngo yasinyiye 200,000, nyamara atari byo, kwa kuvuga ngo yasinyiye miliyari atari byo, blabasa atari byo. Abantu bajyaho baramwiha baravuga bati Bruce Melody ari kugura aba followers. Wakwinjira muri account yo Instagram yiwe ugasanga ni Bakush Kumari na abahinde na abarabu, kandi burya nyine ibyo biboro nyine iyo uguze abantu aba followers nibo bantu baguha ibizina bidasobanutse, byambo bya Kumeshi Kumari bya Kurushi bya. Ugasanga nyine nabo ba followers nyine ngo ba fake bagenda baguha. Bruce Melody mu gusobanura ibi bintu byamubayeho byo kuba yibasiriwe no kuvuga ngo ari kugura ama followers ngo n'ibiki ngo kugira ngo nyine ngo arebe ko ngo n'ubundi ngo yahora kuri top nyine abantu ngo bandike n'ubundi ngo nicyamamare, yavuze amagambo akomeye cyane. Aravuga ati njyewe impamvu Instagram yanjye iri kuba boosted. Impamvu yatanze sinzi niba ndibuze kuza kuba nayikubwira ube wayumva. Bruce Melody imwe mu mpamvu yatanze yavuze ko kuba abantu bavuga ko ari kugura aba followers, mu magambo yavuze ati njyewe ninjiye mu muryango witwa World Aid w'abantu bishyize hamwe mu kurwanya icuruzwa ry'ibintu bituruka ku nyamaswa. Ati rero ibikomoka ku nyamaswa birimo nk'amahembe y'inzovu bivuze ko bitazongera kwicwa. Abo rero nibo iyo umaze kwinjiramo batangira kujya bagutangira tag. Ari abantu bajya bafurowinga n'ibintu by'ibigango niki ngo ingo 4-6-1-4 ngo 1-4-0-4 ngo Adrian ngo Shalike Plains Ayesha
ngo kumarisa jama ni ibizina nyine bidasobanutse baravuga ati uyu muryango ninjiyemo ndetse no kuba abantu barabonye naracecetse babona katapira yamaze amezi agera muri atatu ntasohora indirimbo kandi bari bazi ko ari hit after hit buri kwezi nuko nadiringaga muri ibyo bintu ati rwose nari muri diru y'ibyo bintu nari mu kazi kenshi cyane urumva ni ra miliyari nzatangira gukorera noneho mu kwa 12 tariki 12 ati nibyo bintu nari ndimo izo projet ndetse no kuba nakwinjira muri uyu muryango nyine wo kurwanya icuruzwa ry'inyamaswa cyane cyane urabizi bica hembe bakayinzovu bagacuruza bakagira gute usibye ko ngo nyine bari boro ngo abahenze nyine urumva ko we ari byo bintu yasobanuye gusa byari bimaze kuba too much ariko kandi ndavuga ati njyewe n'ubundi ariko kuba mfite amafaranga n'ubundi kuba nabagura nkagura aba followers ndumva nta kintu bitwaye ndumva nta kintu bitwaye ati kandi nubwo abo bahinde bankurikira ndetse nabo barabo bankurikira ati rwose ati ntacyo ibyo bitwaye kwa abantu bagukurikira ngo nabahinde cyangwa se nibiki bapfa kuri abantu bagukurikira urumva ko rero ari inkuru navuga ko idashimishije n'ubundi kuri Bruce Melody nawe yagize ikintu yabivugaho bitewe n'ibintu nyine biri kugenda bimuvugwaho benshi bakavuga bati ni ibintu biri kumwicira izina ko abantu bavuga ko ari kugura aba followers ugasanga bari kugenda nyine bamwishyiramo bati bintu rwose ntabwo ari sawa cyane Bruce Melody gabanya ibyo bintu urumva nyine kuba hikubita ibyo ngibyo kuvuga ngo faking abo miliyari kuvuga ngo sinyira amafaranga yatayasinyiye abantu ugasanga nyine ni gutyo gusa Bruce Melody wagenda atangaza akavuga ati nyine abantu nyine batemera n'ubundi nyine ntabwo bakwemera ariko bazemera ariko ibintu byose nkora abari byo niba nasinya amafaranga abari yo ntabwo ari ugufakinga kuri umu ngubu Shadibu niwe muntu uri hafi kuzuza miliyoni y'abantu bamukurikira kuri Instagram niwe muntu wa mbere ukurikirwa cyane mu Rwanda agakurikira hari yakurikiraho Medi ariko banza nyine Bruce Melody bwahisa murenga banza ari uwa kabiri bidakaza ari uwa gatatu urumva ko rero deal on the deal ndakunda cyane hanyuma nitwa Shadu iyi ni Shadu 250 TV niba utarakanze subscribe ukande subscribe like share comment kugira ngo nitujye dushyiraho inkuru ujye uba mu wa mbere bagenda bazikurikira umunsi ku munsi hanyuma njyewe ndabakunda cyane uwiteka akomeze abarinde kandi abahagara mazima cyawu cyawu.